Ndi Papa Sava. Komera muva. Komera muvandi. Komera. Amakuru makuru. Ni meza. Ariko rukonsuza mutamenye. Wowe suranze. Ndabona nkuzi rwose ndakuzi. Ndakuzi. Ndabona rukunca mu maso rwose ndakuzi pe. Njewe. Kuva kera se. Ese ntabwo wanyibutse. Njewe. Rekata. Turaziranye se kuva kera. Ndakuzi rwose ndakuzi. Nahera. Uranca mu maso rwose bitse. Ni byiza. Ah. Ubwo nabyibutse nibunzi kuva kera ubwo twabanye ahantu ku nganzo tubumba amateguro ni njye wayagororaga nyaririmbira abantu nicyo bari banze oya ntabwo ariho ibintu by'amashansiye ntabwo nigeze mbijyaho rwose oya siho ariko ndakubuzi rwose nahinze n'imisiri rero ubwo twahinganye imisiri mu gishanga cya Muyanza nakundaga guhinga ndirimba mukavuga mutudu dufasha gucyura umubyizi niwibuka bosa nkubita urushyi ngo ndasiba ndyongora ntabwo ariho Muyanza rwose sinabaye ubwo rero ntabwo ari njyewe ariko ndakuzi mwana we ubu koko uri kunca mu maso uteko reba ikindi kintu bamenye Yehova bahangaha i Kigali nirutse marato ariko nkiruka nkabasiga ariko sindangize nari ntaramenya technique ibintu bya marato rwose sinabikunda ntaho nigeze niruka rwose ukabyaramwe ariko uranca mu jisho rwose muvandi none se andi makuru ariko amakuru ni meza reka ronkwereke tunyura hano nkugurira agacupa umuntu ishyira ubwenge kugiye neza nkwibuka none se niko muvandi wanyibagiye uri muzima urakubitamo amacupa yangaye abiri amaso areba imbusane aba ari mbuza kunyibuka ariko si icyo ndakubuze rwose reka nkwibutse ahandi hantu nihatabaho ubwo birabirangiye ninjye muntu wakoze udukoryo twinshi urabona mu majyepfo ku gasantere ninjye muntu ari hatabaga umuriro wari waraguze batiri nkagira ni radio nkajya ku isoko gukora amafaranga nceza nikoreye batiri ni radio mu ntoki aka kantu ka gutya niko bari banze aka kadansa ntabwo kaza oya ntabwo rwose nta muntu tuziranye wakoze ibyo bintu oya radio ni noza ntazapfura oya ntabwo nkuzi rwose ubu urumva utandenganya koko ntabwo si nkoka byaramwe kunca mu maso kukubundagirana ndakuzi rwose reka tunywa ku gacupa ariko nkwibuke rwose ntabwo ari hano izo nzihehe papa Sava ko ntagenze yaso kumbe papa Sava ni ndakuzi wa gacupa mbega njyewe papa Sava ndakuzi papa Sava we ndakuzi njyewe buriye rwose ndi umufana wawe ukomeye inahangaha nturoba kuri Facebook narakuraye ikinze urumva nanda gufollowinga ahantu hose nakoze subscribe kuri channel zawe papa Sava natawe mbabara dufata agaserifi kuri kwibana mbabara umufana se umufana wawe papa Sava kuri kwibana Yesu ninjye papa Sava papa ndakuzi mana we bitese ni byiza ya ntago ncika umva tugende hara ku gasantere rwose turinwe ndihuta ntandi none se uri ya rero hari kuno abantu mugira gutyo rwose mukaducanga neza none uko umuntu akurebye abona udashushye utacangamutse nka kwakundi uri kumwe na ndimba ati burimo mukina twatuno twanye oya biriya se ko barakazi nyine uba ndimo ntembera nyine biriya biza mu gihe cy'akazi yego nyine ni akazi ariko nyine ukabucangamutse ushyushye nka kwakundi nyine wamubishyushye none se niko muvandi ndakumva wowe se ukora iki njyewe inangamye bukeye vuba kubera ko ndongoye vuba ndongoye vuba ndi umuhinzi mu buzima busanzwe ndi n'umuhanzi buranye na gicuranga gitari ndayikina rwose ingoma ndakubita none uri kumbaza uti kudashyushye ngo ucangamuke nuko uba ukina na ndimbati nanjye nkakubwira nti ni akazi mbese wowe ntiwumva ko uri umuhinzi kandi ukaba unarongoye vuba gitari ukaba ucuranga ingoma ugakubita none se wowe kutarimo kugenda ujya urushya nk'uhinga noneho ngo ujye ukubitamo naka nyine ushatse vuba hanyuma ugenda unagira gutya unakubita n'ingoma wenda